Welcome to AB Press. Tumwe mu dushya twaranze umupira wa Rayon na Gasogi nuko hari harimo abastari batandukanye barimo bagenda basusuritsa abantu. Bibutse ko uyu mukino warangiye Rayon itsinze Gasogi FC igitego kimwe ku busa, kaba ari intsinzi ya Rayon. Igitaramo cyagiye gigaragaramo abastari bagiye batandukanye harimo nka DJ Brianne arimo kuvanga imiziki ndetse harimo nabandi barimo ba MC bagiye batandukanye. Haje hagaragaramo DJ Marno, hagaragaramo Muyango, Eric Semuhungu agenda hagaragaramo n'abandi bagiye batandukanye. Ubu ngubu ni DJ Marno umenyere mu kuvanga imiziki ku rwego mpuzamahanga ndetse mu Rwanda. Iki gitaramo uyu mupira rero wari uryoshye ariko wari umeze nk'igitaramo, niyo mpamvu nshaka kugaruka nkwitaho nk'igitaramo kuko abantu barizihiwe bagenda baryoherwa n'injyana zigiye zitandukanye y'aba bantu bagenda bavanga imiziki. Wari umupira mwiza uryoshye kandi ushyushye wari witabiriye n'abantu benshi. Abantu rero bagenda bawugaruka bavuga ko ari umupira umeze neza ndetse protocole imeze neza. Uwo ni DJ Sonnia nk'uko mubibona. Uwo ni Clapton Kibonke nawe yitabiriye agapira avuga ati uyu mupira wo ntiwancika, ndetse harimo n'abamenya murabona ko yari yitabiriye rwose yawukereye. Wari umupira umeze neza, DJ Marno asusurutsa abantu imbere cyane. Cyari igitaramo cyiza kiryoshye ubona ko abantu bose banezerewe, ariko nubwo twakize igitaramo wari umupira, nubwo umupira ugomba kubaho no gutarama abantu ukagenda bataramana twishima twese tukanezerwa. Ayo namwe mu mafoto rero yaranze uriya mupira, abantu bari bishimye rwose ubona ko wari umupira umeze neza, bikarangira ari intsinzi ya Rayon Sport ku gitego kimwe ndetse ku busa bwa Gasogi. See you next time. This is AB Press.